Abana dusome igitabo. bizadufasha mu buzima. Mume urubuga nsome. Abana ndabasuhuje cyane. Mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza. Bituma mumenya gusoma neza kandi vuba. Bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya 5. Kagenewe gusomwa n'abana bazi gusoma biga mu mwaka wa 3 w'amashuri abanza. Kitwa Muswa na Kimonyo. Aka gatabo karimo inkuru imwe mu zahize izindi mu marushanwa ya Rwanda ya 2019. Inkuru yanditswe na Hakizimana Firemo. Yanditse iyi nkuru afite imyaka 17. Yiga mu mwaka wa 5 w'amashuri yisumbuye. Ngiye kubasomera rero kandi mukurikire. Nzajya nsoma ningera hagati mbabaza ibibazo. Kandi nindangiza gusoma noneho muramfasha dusomere hamwe. Mu gihe tuba turi gusoma aka gatabo ndakubaza ibibazo numve ko ibyo turi gusoma uri kubisobanukirwa neza. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera. Nkakubaza ibibazo ukansubiza. Kandi twarangiza tukongera tugasomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utega amatwi, sibyo? Kera mu gihugu cy'umwami Ntare, amapfa yarateye maze ibintu biradogera. Abaturage bo mu gihugu cye barasonza, bagahora bicira isazi mu jisho. Umwami Ntare abura uko yabigenza. Yahoraga ababajwe n'abaturage be bagiye kwicwa n'inzara. Umunsi umwe yiyemeza gutumiza inama ngo barebe uko barwanya iyo nzara. Abaturage be bose bamaze kuhagera, ntaratangira kubabwira icyo yabashakiraga. Araterura ati, ni iki twakora kugira ngo turwanye inzara itwugarije? Ngaho subiza. Umwami Ntare yahoraga ababajwe n'iki? Twasomye ngo umwami Ntare yahoraga ababajwe n'abaturage be bagiye kwicwa n'inzara. Noneho dukomeze dusome. Kimonyo atera urutoki yaka ijambo. Bararimwima kubera ubuto bwe. Benshi mu bari aho bavugira icyarimwe bati, niyo ngano yawe ugatanguranwa ijambo. Nta bitekerezo byawe dukeneye. Kimonyo abonye ko bamunyeze bakamwima ijambo, arababara, ariko ntiyacika intege. Akomeza kubika ku mutima igitekerezo yashakaga gutanga. Ntarakomeza gukoresha inama, asaba ibitekerezo binyuranye. Abenshi mu bari aho nta bitekerezo bifatika batanze by'uko barwanya iyo nzara. Inama yarinze irangira batabonye umuti w'uko bayirwanya. Abaturage ba Ntare barataha, ariko bigaragara ko bababaye cyane. Noneho reka nkubaze. Benshi mu bari aho babwiye iki Kimonyo? Twasomye ngo benshi mu bari aho bavugira icyarimwe bati, niyo ngano yawe ugatanguranwa ijambo. Nta bitekerezo byawe dukeneye. Nanone dukomeze dusome. Umunsi umwe ajya gushakisha icyo yatora maze ahura na Kimonyo. Barasuhuzanya maze baratangira baraganira. Kimonyo abwira Muswa ati, nshuti yanjye, urabona uburyo inzara igiye kutwica twese? Reka dukore ibyo bagenzi bacu bumva ko tutashobora, maze dukire iyi nzara. Muswa aramusubiza ati, icyo gitekerezo ni cyiza. Nubwo turi bato cyane, dushobora kugera kuri byinshi.
nuko Muswa na Kimonyo biyemeza gucukura ngo barebe ko bagera ku mazi. Bifuzaga ko bagera ku mazi akazabafasha kuvomera imyaka yari yarishwe n'izuba. Baracukuye, baracukura, baracukura, izuba rirenga bagicukura. Noneho reka nkubaze, ngaho subiza, umuswa wabwiye iki Kimonyo? Twasomye ngo umuswa wasubije Kimonyo uti, icyo gitekerezo ni cyiza, nubwo turi bato cyane dushobora kugera kuri byinshi. Nanone dukomeze dusome. Bukeye bwaho Nzovu abageraho ashakisha icyo yarya. Arababaza ati, ese murashaka iki? Muswa na Kimonyo bamusubiza bihagazeho bati, turashaka kugera ku mazi. Arabitegereza maze ababazanya agasuzuguro ati, murareba uko mungana mutyo mwazagera ku mazi? Nimushaka mubyihorere kuko ntaho muzagera. Muswa na Kimonyo kuko bari bafite umugambi wabo biyemeje, ntibacitse intege. Barakomeje baracukura, baracukura, bagera ku mazi ariko bananirwa kuyavoma. Bigira inama yo kujya gusaba ubufasha ku mwami Ntare. Umwami Ntare abatega amatwi, ababaza niba koko amazi bayagezeho. Muswa ararahira, amwemeza ko amazi bayagezeho, ko icyo batashoboye ari ukuyavoma. Umwami Ntare ahamagara umugaragu we Bakame ngo amutume kuri Nzovu. Aramubwira ati, genda wihuta ubwire Nzovu ko mukeneye byihutirwa, aze tuvugane. Nanone reka nkubaze, Inzovu yabwiye iki Muswa na Kimonyo? Twasomye ngo Nzovu yabwiye Muswa na Kimonyo ati, murareba uko mungana mutyo mwazagera ku mazi? Nimushaka mubyihorere kuko ntaho muzagera. Nanone dukomeze dusome. Bakame yari umugaragu wumviraga cyane shebuja. Nubwo yari ashonje, yumvira shebuja, yitegura vuba vuba, yiruka agana kwa Nzovu. Bakame ageze kwa Nzovu, asanga Nzovu ahagaze hafi y'ibikingi by'amarembo. Akihagera aramusuhuza, amubwira ko umwami amukeneye byihutirwa iwe mu rugo. Nzovu ntiyazuyaza, ahita afata akabando ke ajyana na Bakame ku mwami Ntare. Mu nzira bagenda, Nzovu agira amakenga, ariyumvira, maze abaza Bakame ati, urakeka ko umwami Ntare yaba anshakira iki? Bakame aramubwira ati, simbizi, ubanza hari ibyo Muswa na Kimonyo bakureze, nibo nahasize. Nzovu ajya kwa Ntare afite ubwoba bwinshi, yibwira ko agiye mu rubanza. Akihagera atangazwa no kumva ko Kimonyo na Muswa babonye igisubizo cy'inzara ibugarije. Nanone reka nkubaze, kuki Nzovu yatangaye? Twasomye ngo Nzovu yatangajwe no kumva Kimonyo na Muswa babonye igisubizo cy'inzara ibugarije. Nanone dukomeze dusome. Ntare abwira Nzovu ati, nubwo amazi yabonetse haracyari ikibazo, dukeneye abayazamura. Ntare asaba Nzovu kujyana na Muswa na Kimonyo bakamwereka aho bacukuye amazi. Amusaba ko yabafasha kuyavoma, akuhira imyaka yose yari yararabye kubera izuba.
Nzovu arabyubahiriza, ajyana na Kimonyo na Muswa. Mu nzira bagenda, Nzovu ntiyemeraga ko Kimonyo na Muswa babonye amazi koko. Bageze aho bacukuye amazi, Nzovu aratangara cyane, yicuza impamvu yabasuzuguye, abasaba imbabazi. Nzovu akoresheje umutonzi we avoma amazi, yuhira imyaka yose yari yararabye. Nanone reka nkubaze, kuki Nzovu yicujije? Twasomye ngo Nzovu yaricujije kuko yari yarasuzuguye Muswa na Kimonyo. Nanone dukomeze dusome. Nyuma y'igihe gito, imyaka irera ku buryo bushimishije. Ntare n'abaturage be barasarura, bararya, barahunika, bashira inzara batyo. Umwami Ntare abwira Bakame ngo afate ingoma ahamagaza abaturage bazi ibwami. Bakame afata ingoma, ajya ahirengeye, ahamagara abaturage bose ba Ntare ngo baze. Bakihagera, Ntare ahamagaza imbere Muswa na Kimonyo, maze arabashimira, arabagororera, abagabira imisozi. Abwira abaturage be ko ibintu ari magirirane, ko ntawe ukwiye gusuzugura undi. Buri wese mu bari aho yemera ko ubugabo atari ubutumbi koko. Nanone reka nkubaze, buri wese mu bari aho yemeye iki? Twasomye ngo buri wese mu bari aho yemeye ko ubugabo atari ubutumbi. Ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara, kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye, sibyo? Reka dusubire ku ipaji ya mbere. Kera mu gihugu cy'umwami Ntare, amapfa yarateye maze ibintu biradogera. Abaturage bo mu gihugu cye barasonza, bagahora bicira isazi mu jisho. Umwami Ntare abura uko yabigenza. Yahoraga ababajwe n'abaturage be bagiye kwicwa n'inzara. Umunsi umwe yiyemeza gutumiza inama ngo barebe uko barwanya iyo nzara. Abaturage be bose bamaze kuhagera, Ntare atangira kubabwira icyo yabashakiraga. Araterura ati, ni iki twakora kugira ngo turwanye iyi nzara itwugarije? Kimonyo atera urutoki yaka ijambo. Bararimwima kubera ubuto bwe. Benshi mu bari aho bavugira icyarimwe bati, n'iyo ngano yawe ugatanguranwa ijambo, nta bitekerezo byawe dukeneye. Kimonyo abonye ko bamunyeze bakamwima ijambo, arababara, ariko ntiyacika intege. Akomeza kubika ku mutima igitekerezo yashakaga gutanga. Ntare akomeza gukoresha inama, asaba ibitekerezo binyuranye. Abenshi mu bari aho nta bitekerezo bifatika batanze by'uko barwanya iyo nzara. Inama yarinze irangira batabonye umuti w'uko bayirwanya. Abaturage ba Ntare barataha, ariko bigaragara ko bababaye cyane. Umunsi umwe ajya gushakisha icyo yatora, maze ahura na Kimonyo. Barasuhuzanya, maze baratangira baraganira. Kimonyo abwira Muswa ati, nshuti yanjye, urabona uburyo inzara igiye kutwica twese? Reka dukore ibyo bagenzi bacu bumva ko tutashobora, maze dukire iyi nzara. Muswa aramusubiza ati, icyo gitekerezo ni cyiza. Nubwo turi bato cyane, dushobora kugera kuri byinshi. Nuko Muswa na Kimonyo biyemeza gucukura ngo barebe ko bagera ku mazi. Bifuzaga ko bagera ku mazi akazabafasha kuvomera imyaka yari yarishwe n'izuba. Baracukuye, baracukura, izuba rirenga bagicukura. Nanone dukomeze dusome.
Bukeye bwaho Nzova bageraho ashakisha icyo yarya. Arababaza ati, ese murashaka iki? Muswa na Kimonyo bamusubiza bihagazeho bati, turashaka kugera ku mazi. Arabitegereza maze ababazanya agasuzuguro ati, murareba uko mungana mucyo mwazagera ku mazi? Nimushaka mubyihorere kuko ntaho muzagera. Muswa na Kimonyo kuko bari bafite umugambi wabo biyemeje, ntibacitse intege. Barakomeje baracukura bagera ku mazi, ariko bananirwa kuyavoma. Bigira inama yo kujya gusaba ubufasha ku mwami Intare. Umwami Intare abatega amatwi, ababaza niba koko amazi bayagezeho. Muswa ararahira, amwemeza ko amazi bayagezeho, ko icyo batashoboye ari ukuyavoma. Umwami Intare ahamagara umugaragu we Bakame ngo amutume kuri Nzovu. Aramubwira ati, genda wihuta ubwire Nzovu ko mukeneye byihutirwa, aze tuvugane. Bakame yari umugaragu wumviraga cyane shebuja. Nubwo yari ashonje, yumvira shebuja, yitegura vuba vuba, yiruka agana kwa Nzovu. Bakame ageze kwa Nzovu, asanga Nzovu ahagaze hafi y'ibikingi by'amarembo. Akihagera aramusuhuza, amubwira ko umwami amukeneye byihutirwa iwe mu rugo. Nzovu ntiyazuyaza, ahita afata akabando ke ajyana na Bakame ku mwami Intare. Mu nzira bagenda, Nzovu agira amakenga, ariyumvira maze abaza Bakame ati, urakeka ko umwami Intare yaba anshakira iki? Bakame aramubwira ati, simbizi, ubanza hari ibyo Muswa na Kimonyo bakureze, nibo nahasize. Nzovu ajya kwa Ntare afite ubwoba bwinshi, yibwira ko agiye mu rubanza. Akihagera atangazwa no kumva ko Kimonyo na Muswa babonye igisubizo cy'inzara ibugarije. Ntare abwira Nzovu ati, nubwo amazi yabonetse haracyari ikibazo, dukeneye abayazamura. Ntare asaba Nzovu kujyana na Muswa na Kimonyo bakamwereka aho bacukuye amazi. Amusaba ko yabafasha kuyavoma, akuhira imyaka yose yari yararabye kubera izuba. Nzovu arabyubahiriza, ajyana na Kimonyo na Muswa. Mu nzira bagenda, Nzovu ntiyemeraga ko Kimonyo na Muswa babonye amazi koko. Bageze aho bacukuye amazi, Nzovu aratangara cyane, yicuza impamvu yabasuzuguye, abasaba imbabazi. Nzovu akoresheje umutonzi we avoma amazi, yuhira imyaka yose yari yararabye. Nyuma y'igihe gito, imyaka irera ku buryo bushimishije. Ntare n'abaturage be barasarura, bararya, barahunika, bashira inzara batyo. Umwami Ntare abwira Bakame ngo afate ingoma ahamagaza abaturage bazi ibwami. Bakame afata ingoma, ajya ahirengeye, ahamagara abaturage bose ba Ntare ngo baze. Bakihagera, Ntare ahamagaza imbere Muswa na Kimonyo, maze arabashimira, arabagororera, abagabira imisozi. Abwira abaturage be ko ibintu ari magirirane, ko ntawe ukwiye gusuzugura undi. Buri wese mu bari aho yemera ko ubugabo atari ubutumbi koko. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Waza gusubiriramo uwo mubana iyi nkuru tumaze gusoma? Wakoze cyane gusoma igitabo, kandi ujye usoma buri munsi, uri umwana mwiza.